Muraho bene data muri Kristo Yesu, ndabasuhuje kandi mbifurije icyumweru cyiza cy'umugisha. Umunsi hari bamwe batabashe kujya gusenga kubera icyorezo cya COVID. Gusenga ndi kuvuga no kujya guterana hamwe mu rusengero basanzwe basengera, ariko aho twateraniye mu rugo cyangwa si online ku bafite iyo gahunda, cyangwa si yewe nawe utabashije kujya guterana cyangwa haba mu rugo, reka mubwire ngo uko biri kose Yesu aragukunda, kandi ibiri kutubaho n'ibyo turi kunyuramo byose ntabwo ari bishya. Si ubwa mbere itorero, isi, abantu banyuze mu bikomeye, ariko Imana igakomeza ikaba Imana. Reka rero dusenge Imana kandi tuganire ku ijambo ryayo. Turagushimiye Mwami Imana ko ukiri ku ntebe y'ubwami, ari wowe ukiganje. Uyu munsi w'umunezero hirya no ku isi, benshi bateranye, haba mu ngo zabo, haba mu nsengero zitandukanye, haba hirya no hino bari kurikira ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga. Abo bose tubasabiye umugisha kandi turabasengeye kugira ngo ukomeze uganze muri twe, isi n'abayuzuye dusobanukirwe ko ari wowe gakiza, ko ari wowe ubutumwa bwiza, ko ari ubohora, ko muri wowe ariho ibyacu, ubuzima bwacu bwahishwe, ko ibyo dukeneye byose arimo tubisanga. Bityo rero tureke kwiruka hirya no hino turuha, dushaka ibitagira umumaro, ahubwo nk'uko ijambo ryawe tubwira tubanze tugushakire Kristo, ibindi byose tubyongererwe. Urakoze ko icyubahiro cyawe n'ubwiza bwawe biganze kandi bituyobore n'iteka ryose. Urakoze, amen. Imana iguhe umugisha. Ndagira ngo uyu munsi tuganire ku magambo avuga ngo inkuru y'agakiza. Inkuru y'agakiza. Ubundi agakiza ni ijambo ryoroshye cyane gusobanura, ko ni ijambo rivuga umuti, ni ijambo rivuga ko igisubizo cyabonetse, ni ijambo rivuga ko intsinzi yabonetse. Agakiza ni intsinzi. Agakiza ni ugukira, ni ugukira, ni ukurokoka. Ako gakiza nta kandi ni Kristo Yesu. Haleluya. Turi mu isi aho hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ku ahantu hose hatandukanye, mu nsengero, abantu twumva byinshi. Ariko wakwibaza kuki agakiza kabonetse ariko abantu bakomeza bakaremba bakarwara? Nuko rimwe na rimwe abantu bagiye bagoreka ijambo ry'Imana. Nuko rimwe na rimwe abantu batagiye bemera ko bafite ikibazo, ko barwaye, ko bakeneye muganga, kandi muganga wacu ni Kristo, niwe utuvura, niwe udukiza. Indwara ikomeye cyane, indwara abandi baganga bagerageje bose ntibashobora. Indwara yitwa icyaha ivurwa n'umuntu umwe, ni Kristo Yesu. Amagambo tujye kuganira turasanga mu Byakozwe n'Intumwa, ni igice cya 10. Nubona umwanya igice cyose ugisome, ariko nagerageje kugigaba mu bice bitatu, tugendeye ku bintu bitatu ngira ngo twige ku nkuru y'agakiza, ariko tuzirikana aya magambo, tuzirikana iyi ntego nkuru. Gupfa no kuzuka kwa Yesu niyo ntsinzi, niyo nkuru nziza. Agakiza isi ikeneye kugira ngo abayirimo bababarirwe ibyaha, babaturwe, babohorwe. Gupfa no kuzuka kwa Yesu niyo ntsinzi, niyo nkuru nziza, nibwo butumwa bwiza, niko gakiza isi n'abayirimo dukeneye kugira ngo tubohoke, kugira ngo dukizwe, kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Rero twihuse, hari ibintu bibiri ngira ngo bitatu ngira ngo twige bikomeye cyane, biraza kudufasha gusobanukirwa, kumenya agakiza. Icya mbere, ndagira ngo ubwire ngo agakiza ntabwo gaturuka ku mirimo myiza. Agakiza ntabwo gaturuka ku gusenga. Agakiza ntabwo gaturuka ku gutanga cyane mu rusengero. Agakiza gaturuka kuri Kristo Yesu. Icya mbere ugiye kuzirikana, agakiza ntabwo gaturuka kugira imirimo myiza, gusenga cyane, kuba umunyedini, kwitanga amaturo no gufasha. Oya, ibyo byose ni byiza wabikora, ariko ntabwo bitanga agakiza. Agakiza gaturuka kuri Yesu Kristo. Ibyakozwe n'Intumwa ibice 10. Reka nkoreshe, ndagerageza gukoresha Bibiliya zombi, Bibiliya ijambo ry'Imana na Bibiliya yera. Bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo, mere ku murongo wa mbere, ngo i Kayisariya hari umuntu witwaga Koroneli, akaba n'umukapiteni mu mutwe w'ingabo z'Abanyaroma.
zaturutse mu Butaliyani. Yari umuntu wubaha Imana akayitinya, we nabo mu rugo rwe bose. Yagiraga ubuntu bwinshi abakene kandi yambazaga Imana ubudasiba. Nuko umunsi umwe nk'isaha 9 z'amanywa aza kubonekerwa, yibonera umumarayika w'Imana yinjira iwe, aramubwira ati Koruneliyo. Agira ubwoba bwinshi atumbira uwo mumarayika, aravuga ati karame Nyagasani. Umumarayika aramubwira ati amasengesho yawe n'ubuntu ugirira abakene byageze ku Mana mu ijuru, birayishimisha. Nuko rero ohereza abantu i Yopa nonaha, utumize umuntu uhari witwa Simoni wahimbwe Petero, acumbitse mu rugo rw'umukanyi witwa Simoni utuye ku nyanja. Agakiza ntabwo gaturuka ku mirimo myiza, agakiza ntabwo gaturuka ku gusenga cyane, agakiza ntabwo gaturuka ku kuba umunyedini, ku kwitanga cyane, ku kugira ubuntu ufasha n'abakene. N'iki? Agakiza gaturuka kuri Yesu Kristo. Uyu mugabo w'umusirikare wari ukomeye, Koroneli cyangwa se Koruneliyo dukoresheje Bibiliya yera, Bibiliya ijambo ry'Imana yakoresheje Koroneli, Bibiliya ijambo ry'Imana mu gihe Bibiliya yera yo ikoresha Koruneliyo, byose ni kimwe, nta kibazo. ni amazina ye, nuko ururimi rugenda rukura rugahuzwa n'igihe. Niyo mpamvu nashatse gukoresha cyane Bibiliya ijambo ry'Imana ihura cyane n'ururimi n'Ikinyarwanda cy'ubu kivugwa cyane ubu. Ntago kuba Bibiliya ijambo ry'Imana ivuga Ikinyarwanda kigiye gutandukana n'icya Bibiliya yera bivuze ko Bibiliya yahindutse, iracyari yahindura, ubutumwa buracyari bwa bundi, ariko uburyo buvugwamo bitewe n'ururimi n'ahisi igeze cyane cyane uyu munsi, ni byiza ko nabyo tujya tubimenya ko ntago Bible translation ashaka guhindura Bibiliya bituma, nubwo hari abashobora kubikora wenda mu wundi mugambi, ariko akenshi bikorwa kugira ngo ubutumwa bwiza buhure n'igihe abantu barimo. Kuko ari nk'amagambo akoreshwa mu Bibiliya yera ya kera nka za stadio, inzovu, amagambo menshi ugusobanura uyu munsi cyangwa se abantu bumva bigoye, ariko biri ijambo ry'Imana ikoresha amagambo agezweho, metero, igihumbi, ibihumbi 10. Ugasanga inzovu nibara bavuga ngo inzovu biyita bivuga ni 10,000. Ugasanga rero ibyo ni ibintu byiza kugira ngo abantu ubutumwa babwumve. Twibuse rero, Koruneliyo yarasanzwe nubwo yari umutaliyani, icyo gihe abataliyani bari bafite ubwami bwagutse bukomeye ku buryo bari barigaruriye uduce twinshi. Mu duce bari barigaruriye harimo na Isirayeli bayitegeka. Bityo rero nk'umusirikare wari ufite ingabo, umukapiteni yarayiyoboye, ageze mu Bisirayeli bwa bwoko bwubahaga Imana b'Abayahudi, yemera Imana, ayoboka Imana, aba nawe umunyedini, yewe yarasengaga kubahiriza amahame n'amabwiriza, yaritangaga agafasha abakene. Hepfo hano bavuga ngo yubakaga n'amasinagogi, yafashaga abakristo, yafashaga ntabwo ari abakristo, yafashaga Abayahudi mu idini ryabo, abagirira neza, afasha abakene, atanga amaturo. Yari umunyedini wubaha Imana. Ariko marayika amubonekera abwiye atari icyo ukeneye. Haleluya. Nubwo uzi Imana, nubwo witanga, yewe n'amasengesho Imana yayumvishije. Basogokuruza bacu bapfuye ubutumwa bwiza butari bwagera mu Rwanda, bari bazi Imana, bayitaga Gihanga, bayitaga Rurema, bayitaga Iyakare, bari bazi ko ishobora byose. Yewe niyo batukaga umuntu igituzi gikomeye bavuga ngo urakabura Imana, kuko barazi ko hanze y'Imana nta kindi, bari bazi Imana. Ariko agakiza, Imana mu bantu yo ntabwo rero bakayisobanukirwa, kuko iyo yo ni Kristo. Imana yigize umuntu irazibana natwe, ako niko gakiza. Niyo nkuru nziza. Arapfa arazuka kugira ngo nge nawe tubarirwe ibyaha, cya kibazo bwa burwayi dufite bupfe, maze tubeho turi muri Kristo turi bazima. Haleluya. Agakiza ni Yesu. Hari abantu usanga bigisha ibintu nitwa social development, bakabyita agakiza, bakigisha kugira neza, kwitanga, gufasha. Ni byiza, ibyo byose ni byiza, ariko ntabwo bitanga agakiza. Koruneliyo ari kubwirwa ngo tuma kuri Petero aze, hari ikindi kintu agomba kukubwira, hari ubutumwa bwiza agomba kukugezaho, kugira ngo noneho winjire mu bana b'Imana, were kuba umuntu w'Imana. Hari abantu benshi cyane ni abantu b'Imana, Imana yarabaremye, yewe bamwe barayemera, ariko ntabwo ari abana b'Imana. Kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo muri Yohana igice cya 1 gisome neza,
12 umanuke harabagera ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abamwemeye bose abemende Kristo nk'umwami n'umukiza. Yesu niwe gakiza, Yesu niwe nkuru nziza. Uwo niwe isi ikeneye, uwo niwe dukeneye kubwira abantu. Ntabwo abantu bakeneye kumva ubuhamya bwanjye bw'ubwo Imana yanyambitse ni byiza, ibyo ubwo Imana yangabure nibyo, ubwo Imana ngo yanyubake urugo nibyo, ariko ibyo ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ibyo birarangira. Uyu munsi umuntu atanga ubuhamya ngo Imana yamaye urugo rwiza, ejo kumva ngo barwanye. Umunsi umuntu atanga ubuhamya ngo Imana yangire neza, ejo ibyo ibiro birahinduka, isi irahinduka, ibyisi birahinduka. Uyu munsi covid kutwereka ko ibintu bihinduka buri kanya, ariko Kristo ntahinduka. Uko yarari ni kwari kandi ni kwazaba. Haleluya. Uwo niwe gakiza. Ntabwo rero ako gakiza tukabona kuko turi abanyedini, ntabwo gakiza tukabona kuko twitanze cyane, ntabwo ako gakiza tukabona kuko twasenze cyane, twiyirije ubusa, twibabaje. Hoya, agakiza tukabona gusa kuko twizeye Kristo umwami n'umukiza. Haleluya. Korneliyo abwirwa gutuma kuri Petero kuko hari ubundi butumwa akeneye, hari ahandi hantu agomba kugera, hari ikindi gikorwa kigomba kuba mu buzima bwe kugira ngo noneho nawe yakire inkuru nziza y'agakiza, yakire imbaraga zibohora, zibatura, ave mu mihango n'imigenzo y'idini, yinjire muri Kristo. Haleluya. We gakiza kacu. Amen. Ndagira ngo nkubise ko tuvuga ku nkuru y'agakiza, twibanda ku ntego nkuru ivuga ngo gupfa no kuzuka kwa Yesu niyo nsinzi, nibwo butumwa bwiza, niko gakiza isi ikeneye n'abayirimo kugira ngo bakizwe, babohoke, bizere Kristo umwami n'umukiza, abeho mu mahoro n'umunezero. Haleluya. Rero icyambere tubonye tugende ku buzima bwa Korneliyo, turi gusoma mu byakozwe ibice 10, ntabwo agakiza tukabona kuko dufite imirimo myiza. Ntabwo mareka yabwiye Korneliyo ngo amasengesho yumvishijwe, Imana yakunezera n'ubwami urabuhawe. Hoya, hari kimwe gisigaye. Turaje turi ni igiki? Nubwo amasengesho yumvishwe, nubwo ubuntu bwawe Imana yabubonye, ariko ntabwo bihagije. Ntabwo Imana ari koperative yo gufasha. Ntabwo Imana ibyo hari abantu bavuga Imana ukagira ngo bari kubwiriza abantu ahantu ugenda ugahita ufata ibintu byiza ugataha. Hoya mu abantu tuzaharaho tuzagira tukareba ko agakiza nanone nabo ari umunyenga. Kwa Yesu yaravuze ngo ushaka kunurikira yiyange yikora umusaraba iteka akurikire. Turi mu gihe rero abantu babwiriza ubutumwa bwiza bakabugoreka, agakiza ntibakavuge neza. Ni umuti, kandi akenshi rimwe na rimwe umuti urasharira. Umuti urasharira. Rimwe na rimwe umuti bisaba ko umuntu, nk'urugero hari abantu batinya urushinge bajya kubatera ugasaba kubafata ko ngo barubatere. Hari ugiye umuntu bagiye kumubaga musaba ko mutera ikinya ngo babikora tumva. Niba ikinya kitamufasha rye biba ngombwa ko bamuzirika bakamuboha. Ariko umuti awumwe. Rero rimwe na rimwe no kwakira agakiza no kwakira Kristo umwami n'umukiza ntabwo ari umunyenga, ahubwo hari ibyo tugomba kureka, hari ibyo tugomba kurwana byo bikagenda. Korneliyo nubwo yari umutware ukomeye, arabwiye mutuma kuri Petero aze, hari ikindi kintu agomba kukubwira. Icya kabiri, icya mbere uko tubonye muri inkuru nziza agakiza ntabwo kava ku mirimo myiza, ntabwo agakiza kava ku kuba umunyedini, ntabwo agakiza kava ku kwitanga no kugira ubuntu. Agakiza kava kuri Kristo Yesu. Icya kabiri, agakiza ntabwo kagenewe abantu runaka, ubwoko runaka, itorero runaka, idini runaka. Agakiza kagenewe abantu bose bizera Kristo umwami n'umukiza. Muri make agakiza kari open, buri wese yakakira kuko ni inkuru nziza. Nta n'udakene kumva inkuru nziza. Iyi nkuru yari nziza, bari nziza, abari y'abantu bose. Urugero mu Rwanda dukunze kuririmba intsinzi iyo Amavubi yatsinze. Iyi ikipe y'Amavubi ikiri umupira w'amaguru cyane niyo wenda muzi, ariko n'izindi nazo iyo zatsinze reka najyo bajye bayiririmba. Ariko akenshi iyo ikipe y'igihugu yatsinze igatsinda, ikipe indirimbo y'intsinzi ijyamo. Kubera iki? Ni inkuru nziza, ni inkuru nziza. Inkuru nziza rero ntabwo ari kwihererana. Inkuru nziza ihora ari nziza. Inkuru nziza ni igikorwa kiba cyabaye cyarangiye, umuntu akaza akabwirwa. Cyane urugero nk'Abaromani iyo barwanaga, inkuru nziza ni umuvuzi w'amacumu yizanaga aje kubwira abantu ngo twatsinze, intsinzi yabonetse.
Iyo niyo nkuru nziza yabaga bazaniye. Twebwe inkuru nziza nuvuga ngo Yesu yarabambwe ku musaraba, arapfa arazuka, ariho niwe gisubizo kibazo dufite, niwe gakiza kacu. Niyo mpamvu tugomba kumwizera, niyo mpamvu tugomba kumukora. Haleluya. Iyo nkuru nziza rero ntabwo ari yo kwihererana. Haleluya. Ntabwo ari yo kwihererana. Ntabwo agakiza ari ak'abantu runaka, ari uk'ubwoko runaka, itorero runaka. Ni ak'abantu bose, kari available ku bantu bose. Petero uyu bari batumweho, Koruneliyo yabwiye ngo namutumeho, yari afite ikibazo. Petero ari umuyahudi ariko yarakire Kristo, ariko yari agifite imyumvire Petero yo kumva ko azaba mu bayahudi, azagina n'abayahudi, kuko abayahudi bwari ubwoko bwumva ko ari ubwoko buri special, bwihariye ku Mana, ari Imana yatoranyije, ari bazi iby'Imana. Bityo rimwe na rimwe n'igihe babambaye Yesu, abayahudi bamubambiye ngo bazanye inyigisho z'inzaduka, wiyise Imana, bumva ko ari abana ba Aburahamu, ariko batazi ko ubutumwa bwiza ngo muri Aburahamu nimwe amahanga yose azaherwa umugisha. Ntabwo ngo muri Aburahamu, mu rubyaro rwa Aburahamu ngo nimwe Abisirayeli amahanga yose. Abayisirayeli bari baratoranijwe kugira ngo babe umuyoboro wo kugira ngo agakiza ari we Yesu Kristo kaze mu isi. Ariko Petero yari agifite ikibazo. Mbere yuko intumwa Koruneliyo atumye ngo zigera kuri Petero, aho Petero yari ari nawe i Yopa ari gusenga, aza kugira iyerekwa. Usome ibyakozwe n'intumwa 10 uve ku murongo wa 9 ugeze ku murongo wa 35, uraza kumva inkuru ya Petero. Petero ubwo gusenga ngo yaje kwerekwa inyamaswa nyinshi zigenza amaguru 4 bikururuka. Akenshi mu byavuze n'umwe hari inyamaswa Abisirayeli bari barabujwe kurya zitwaga ngo ibizira, zifite ngo inzara zitatuye. Petero ngo abonye izo nyamaswa arabwira ngo byuko bagurye. Waya ngo sinakora ku sinarya ibizira, sinigeze n'ibyo bizira, aho yasinakora gatatu wa mwenda urazamuka urongera agenda. Mu gihe Petero gitekereza ngo icyo bisobanuye, abona intumwa zivuye kwa Koruneliyo zimugezeho, zirakomangara. Umwuka waramubwiye ati genda nibo bari kureba kandi ujyane nabo. Iri yerekwa ryari gutegura Petero kugira ngo ya mindset, ya myumvire murimo yivangura, nubwo yari yarakire Yesu, nubwo yabwirizaga ubutumwa, ariko yari agifite muri we kumva ko ubutumwa bw'abayahudi, ko inkuru nziza agakiza ari y'abayahudi. Niyo mpamvu yamaje kwerekwa ko ntabwo Imana irobanura, ntabwo Imana ari abo yita abanduye n'abatanduye, hari abo twafata nk'abazira cyangwa se nk'ikizira n'abatari kizira. Nicyo Imana yashaka gutegura Petero kugira ngo iziranwa n'iziza yemere kujyana nabo, kuko bari abataliyani bakoreraga undi mutaliyani kandi bakoroniza Abisirayeli, abayahudi. Urumva Petero yagombye kubanza gutegurwa. Bigaragaza neza ko hari n'abakristo, hari n'abantu bizera Imana bakumva ko ubutumwa ari ubwabo. Urugero hari amadini abwiriza ko ari bafite umwuka w'Imana, aribo bakizwa, ugasanga Imana barayiziritse, bayizirika iwabo. Nyiri Butare araho twagiye kuririmba mu itorero rimwe, turaririmba umwuka aramanuka, yewe bavuga no mu ndimi. None turangije barambaza ati ati ntabwo tuba tuzi ko namwe mugira umwuka w'Imana. None se ubundi umwuka w'Imana bawuze ati twe turi itorero ry'umwuka, twa tuzi ko rero twe tuwugira. Ati rero nicyo kibazo mufite, bababwirije nabi. Hari abantu bagiye bigisha ubutumwa bakabwisha nabi, Imana bakayizirikira mu iwabo, mu cyumba cy'amasengesho runaka, ku musozi runaka, ugasanga ari ahantu hari rezo, haratari rezo. Ariko Imana ishimwe inkuru nziza yaraje ni y'abantu bose, ni Kristo. Haleluya. Ntabwo wamuzirikira mu itorero runaka. Nkorera umurimo w'Imana muri Harvest Bible Fellowship Rwanda i Rubavu. Ntabwo nabwira abantu ngo yego muzazi wacu ni umwuka w'Imana ari oya, naba mbabeshye. Kristo ni w'abantu bose. Rero ushaka ko warabeshywe nawe bakabwira ati yewe kwera ko twebwe twambara gutya, twebwe tutambara amapataro, tutagira gutya, nitwe dufite umwuka. Barakubeshye. Umwuka w'Imana ni Kristo utanga, kandi Kristo ni wa bose. Iyo niyo nkuru nziza. Petero nawe yumvaga ko hari abantu runaka bagenewe agakiza. Kugira ngo byumve neza, ni amagambo maremare uze kuhasoma. Reka tugende dusome 34. Nuko Petero atangira aravuga ati ni ukuri mbonye ko Imana ifata abantu bose kimwe. Ni ukuri mbonye ko Imana ifata abantu bose kimwe. Ni biri ijambo ry'Imana ndi gusoma. Yemera uwo mu bwoko bwose, uyubaha agakora ibitunganye. Reka turebe Bibiliya, ijambo ry'Imana, Bibiliya yera nayo ukwivuga. Petero
aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Noneho menye nuvuga ngo Petero hari icyo atarazi, yari yakiriye Kristo mwamugeze, yari umwigishwa wa Yesu, yarabanye na Yesu, ariko hari icyo yari atarasobanukirwa, yari atarasobanukirwa yuko agakiza, yuko ubutumwa bwiza butarobanura ari ubwa bose. Yumvaga ko ari ubw'Abayahudi. Yewe no ku munsi wa Pentekote abenshi bari bateranyaho ngo ni Abayahudi bari baratataniye mu mahanga, bari baragiye muri diaspora, bari bagarutse baje kwiza Pentekote isanzwe, wari umunsi w'umuganura wo kwishimira ibyo bejeje no gushima Imana, wabaga iminsi 50 nyuma ya Pasika, wari umunsi usanzwe Abayahudi bizizaga. Abaje kuwizihiza rero umwuka wera manukira intumwa zirabwiriza ngo abari bateraniye muri Yerusalemu barahurura, buzuza umwuka uzari maze Petero zumuka arabwiriza ngo mu bitatu birihana. Petero ubwe navuze ngo iri sezerano ni iryanyu n'abana banyu n'abazakomoka n'abandi Imana izahamagara. Ariko urumva nawe hano icyo gihe yerekeye mu mbaga z'umwuka wera ziri kumukoresha, ariko agifite imyumvire yo kumva ko hari abo ubutumwa butagenewe, ariko Imana ishimwe. Inkuru nziza y'agakiza ni Kristo n'uwacu twese, n'uw'abantu bose, ubu mukire, ubu mukene, ubu ukomeye woroheje, ubu bwoko runaka, ubu muremure we mugufi, uri umunyarwanda, uri umurundi, uri umukongomani, uri umunyafurika, wo muri Aziya, uri hose. Inkuru nziza y'agakiza ni yawe, ni yanjye, ni y'isi yose. Haleluya. Ntabwo inkuru agakiza karobanura, ntabwo hari abantu kagenewe, kuko kugeza isaha buri wese afite uburenganzira bwo kwakira cyangwa ntakakira, karahariye. Ahubwo ni inkuru twese dukeneye kumva. Petero ageze hariya, ikintu cya mbere korora amaze kuvuga ati narasenze ngiri yerekwa Imana inyereka ibi nibi, irangije rano mati ngutumeho nze mubwire. Petero ageze ati okay, ndatangaye noneho menye yuko Imana itarobanura ku butoni. Biri jambo ry'Imana yakoresheje ijambo ryiza, iravuga ngo ni ukuri mbonye ko Imana ifata abantu bose kimwe. Petero yarezwe Abayahudi, abigishwa babanye na Yesu ari bo bonyine Imana ifata neza, ariko bafata kimwe, bose irabavugisha, bose irayiyereka, bose irabakunda. Nta muntu Imana yanga, twese iradukunda. Imana yanga ikintu kimwe, yanga icyaha, kandi igisubizo cy'icyaha ni Imana yatwohereje, ni Kristo. Niyo inkuru nziza y'agakiza, niyo mwene data ndagira ngo yakire. Icya mbere zirikana yuko ntabwo agakiza kava ku mirimo myiza, gusenga, kwitanga, kwibombarika mu myambarire n'icyo. Agakiza ni Kristo, ni ugatanga. Kabiri, agakiza ntabwo ari ak'abantu runaka, ari ubwoko runaka, itoro runaka, idini runaka, ni ak'abantu bose bemera kwakira Kristo umwami n'iki n'umukiza. Ntabwo agakiza kavangura. Ijambo ubwo ni Petero akomeje kuvuga ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isirayeli ivugishije Yesu ari umwami wa bose. Iryo jambo murarizi, ryamamaye i Yudaya hose, rihereye i Galilaya, hanyuma y'umubatizo Yohana yabatizaga. Ni irya Yesu w'i Nazareti, uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga, akagenda agira abantu neza, agakiza abo Satani atwaza igitugu, kuko Imana yari iri kumwe nawe. Ni irya Yesu Kristo w'i Nazareti, uwo niwe mbaraga y'Imana, uwo niwe gakiza. Petero noneho atangiye kuvuga icyo Korneliyo yarati nabo bari kumwe batari bafite, ni Kristo. Bituzana ku cya gatatu. Icya gatatu, agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo gusa binyuze mu kumwizera. Agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo gusa binyuze mu kumwizera. Kwizera Kristo umwami n'umukiza nibyo bituzana agakiza. Kumwizera ko ati mubo wapfiriye ku musaraba, muri babandi wabambiwe, mubo wikoreye ibyaha byabo nanjye ndimo, ukabyizera, ako niko gakiza. Haleluya. Ijambo ry'Imana tubwira n'umurongo abenshi twagiye twiga duhere muri za Sunday school, n'abamaze gukizwa benshi bahita bawumenya. Yohana 3:16 ngo kuko Imana yakunze bari misi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahubwo ngo boraho. Ijambo ry'Imana rivuga ko Imana yakunze bari mwisi, ariko nkunda original noza ijambo ry'Imana mu kigereki ni cosmos, mu gifaransa ni quand Dieu a tant aimé le monde, for God so loved the world. Numva ngo Imana yakunze isi, ntabwo akunze abantu gusa, isi n'ibiyuzuye n'ibyo biteka. Imana irabikunda
byose. Kandi uko Adamu umwe wa mbere yazaniye isi umuvumo, niko Adamu wa kabiri Yesu Kristo yazaniye isi agakiza, yazaniye isi ubuzima, yazaniye isi igisubizo cy'ikibazo Satani yari yateje biciye muri Adamu, mu cya Adamu yakoze. Nta kindi, ni ako niko gakiza ni Yesu Kristo. Ariyo mpamvu rero ngira ngo mwene data mubwire ngo kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza nibyo bituzanira agakiza. Petero arangije ababwira inkuru y'agakiza, ageze hepfo kuri 43 aravuga ngo abahanuzi bose baramuhamije bavuga yuko umwizera wese azababarirwa ibyaha ku bw'izina rye. Abahanuzi bose baramuhamije, nta wundi ari kubasobanurira Kristo. Bavuga yuko umwizera wese azababarirwa ibyaha ku bw'izina rye. Petero akivuga ibyo, umwuka wera amanukira abumvishe ayo magambo bose. Abizeye bo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose, kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera akaba abasutsweho, kuko bumvise bavuga izindi ndimi bahimbaza Imana. Maze Petero arababaza ati, aba ngaba bahawe umwuka wera nkatwe, ninde ubasha kubima amazi ngo babatizwe? Ategeka ko babatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Bahera ko baramwinginga ngo amareyo iminsi. Hari umugabo umwe wabwirije kwa magambo avuga ngo Pentecote y'abanyamahanga. Ibyabaye ku munsi wa Pentecote, umwuka waramanukira abigishwa bose ngo barabigalilaya, akabamanukira no kwa Kornelio mu rugo rwuzemo abanyamahanga Bataliyani baje gukorera leta yabo mu rwego rwo gukorereza Abisirayeli. Ariko inkuru nziza nabibagezeho umwuka wera arabamanukira, ngo bakimara kumva ko muri Kristo Yesu arimo abantu babarirwa ibyaha, harimo abantu bakirizwa, ngo ayo magambo abayumvishije, haleluya, abumvishije ko igisubizo kiri muri Kristo Yesu, bahita bamanukirwa n'umwuka wera. Ntabwo byabasabye kwiriza iminsi ngahe, ntabwo byabasabye kujya gushaka abantu bo kubarambikaho ibiganza, bo kubahirika hasi, ntabwo ahubwo abumvishije ko abahanuzi bose kuva mu itangiriro kugeza ubwo Petero ari kuvuga bahanuye Yesu ko kumwizera ko muri we arimo abantu babarirwa ibyaha, abumvishije ibyo umwuka wera ahita bamanukira. Haleluya. Nubwo bari abanyamahanga, nubwo batari abayahudi, umwuka arabamanukira kuko bumvishije inkuru nziza ko Yesu ari we gisubizo cy'ibibazo dufite, ko Yesu ari igisubizo cy'icyaha, ko kumwizera bikoreye icyaha bibohora abantu. Umwuka wera aramanuka. Haleluya. Imana ishimwe. Reka mbabwire, inkuru nziza ni inkuru nziza. Hano hanze hari abantu benshi baboshywe n'idini, hari abantu benshi baboshywe n'imihango, hari abantu benshi baboshywe n'imyizerere ihabanye n'ijambo ry'Imana, ishingiye ku byo bigishijwe mu idini, batigishijwe ko ubuhanuzi bwose bwahanuwe Kristo kandi byarasohoye. Yaraje arapfa arazuka. Iyo niyo nkuru nziza. None si abirirwa bagufungafunga mu buhanuzi bahanura iki? Ko ubuhanuzi bwuzuye ari ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu iyo haza kuba hari ubundi buhanuzi butari ijambo ry'Imana, ntabwo Yesu yari kuvuga, ntabwo ijambo ry'Imana yavuga ngo mugenzuze ibihanurwa byose ijambo ry'Imana. Ntabwo Yesu ari kutubwira ati mwirinde mu minsi imperuka hazaza abahanuzi b'ibinyoma, bazaza biyambitse urugo intama, ariko muzabamenyera ku mbuto zabo. Ese babwiriza iki? Barivuga, bavuga uko bambara, bavuga ibyo batunze, bavuga ibitangaza bagiye bakoreshwa, kandi agakiza n'igitangaza ni ibintu bitandukanye. Ibitangaza bishobora gukorwa n'abantu bahawe impano, kandi Imana yatanze impano hagigaruka ngo ikwake. Impano n'agakiza ni ibintu bitandukanye. Haleluya. Agakiza ni Kristo. Kumwizera n'umwami n'umukiza nibyo bituzanira ubuzima buhoraho, nibyo bituzanira gukira. Uku gukira rero ntabwo bivuze gutunga ibya mirenge, ahubwo bivuze gutunga amahoro n'umunezero Yesu atanga. Maze Yesu avuga ikintu cyiza gikomeye cyane yabwiye abamwizera, avuga ngo dorere ndi kumwe namwe guhera ku mpera y'isi. Ubwo yatangaga mission, the great commission, yaravuze ngo mugende mubwiriza abantu, abizera mubatize mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera, kandi mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Twigisha ibyo Yesu yavuze. Niyo nkuru y'agakiza. Kandi dore ndi kumwe namwe kugera ku mperezo. Muri covid ari kumwe natwe, mu ntambara ari kumwe natwe, mu bigerageza ari kumwe natwe, ibyo tunyamo byose ari kumwe natwe. Iyo ni inkuru nziza, kuba turi kumwe n'umuntu ukomeye udahinduka, umutware w'abatware, umwami w'abami, Yesu Kristo. Iyo ni inkuru nziza. Ubwo nibwo butumwa. Kuba turi kumwe n'umuntu utitaye kuvuga ngo uri umujura, uri umusambanyi, ukuri kose arakwakira. Haleluya. Uko yageze kwa Kornelio,
bakuzuza umwuka wera, nawe yagera iwawe. Upfa kumwizera gusa ko Kristo ari umwami n'umukiza. Bene data, kuri iki cyumweru amagambo nashaka kukubwira ni ukukwibutsa ko gupfa no kuzuka kwa Yesu niyo nsinzi, niyo nkuru nziza, niko gakiza, nibwo butumwa bwiza tubwiriza, nibwo butumwa bwiza isi n'abayirimo dukeneye kugira ngo tubohoke, tubatube, dukurwe mu byaha. Ese wowe wamaze kumwizera nk'umwami n'umukiza? Ushobora kuba hari benshi 95 ukurikije statistique cyangwa se imibare uko ibarura rigaragara ryakozwe kuva 2012, uzasanga yuko 95 uteranyije abitwa ko ari abakristo 95 by'abanyarwanda abakristo, ariko ubwicanyi, amacakubiri, divorce, amagambo, gutukana, ubuhamya bubi, kwitwara nabi, ibyo byose bikomeje kuba kubera iki? Hari abantu bakira abanyedini, bayobotse idini ariko ntibigeze bakira agakiza. Kuko abakira agakiza bo Mwuka Wera akabamanukira, barabohoka, bagira urukundo, bakunda cyane cyane abo mu nzu y'Imana, ariko bagakunda n'abanzi babo. Ntago birirwa bifuriza abanzi babo gupfa, ahubwo bifuriza abanzi babo kugira ngo nabo bamenye Kristo, abasobanurwe ubuntu nabo bagiriwe. Abo nabakira agakiza. Niyo mpamvu rero aka gakiza gakeneye kubwirizaho cyane biherewe ku bantu bari mu nzu y'Imana, abantu bari Beteli, in the house of God, bari mu nzu y'Imana, ariko bataraga Beteli, ku Mana yo nyiri inzu y'Imana. Abantu benshi cyane bari mu nzu barabyina, bararirimba, n'ikimenyimenyi. Genda ukori iperereza urebe indirimbo zikunzwe muri iki gihe, urasanga ni indirimbo zivuga Imana, ariko ntabwo ari indirimbo zivuga Kristo. Indirimbo zivuga Imana zirakundwa, buri wese. Hari indirimbo ziga ziririmbwa mbyita pluralistic song, ni indirimbo umuntu aririmba buri wese akaba yashyiramo icyo akunda. Niyo mpamvu uzasanga hari indirimbo umukristo aririmba buri wese akayikunda, bikitwa ngo ni gospel. Gospel ni Yesu, ubutumwa bwiza ni Yesu. Niyo umuntu avuga ngo aririmba ngo indirimbo za gospel, ngo indirimbo ngo zo kuramya no guhimbaza Imana, ariko ugasanga nta Yesu avuga, nta Yesu. Kuri iryo zina niryo ryonyine twahawe mu isi dugomba kwirizamo. Satani rero asigaza akabisiga umunyu abantu, kuko amatwi yabashaka kumva ibiryoshye, isukari, bashaka kumva ibiryoshye, baraza ugasanga umuntu yahimbye indirimbo. Ndikwanga no kuvuga ko mutumo tagira ngo harundi kurwanya, ariko namwe mukurikire mugende bakristo dushishoze iminsi turi muri akomeye. Nizo bita commercial songs, indirimbo z'ubucuruzi. Hari indirimbo zihimbwa kuko zigamije gucuruza, hari indirimbo zihimbwa kuko zigamije gushyira hejuru Imana. Twe tubereyeho kuvuga Kristo, ko abantu bose akamumenya akababohora. Rero nari ntanze urwo ngo mbereke ko hari abantu bayiyobye, bayobera mu idini kuko batari bakira agakiza. Ntabwo kuba ndi mu idini, ntabwo kuba ndirimba, ntabwo kuba mbwiriza bishobora kugaragaza ko nabonye agakiza. Oye, agakiza iyo nakabonye niyo ntavuga, abantu barakabona, kuko uri muri nge ari we Kristo wamazwira muri nge, aragaragara. N'urumuri mu mwijima aramurika, waba mu kabari aho waba uri hose, warakira Kristo waba uri hose, umucyo uramurika. Bari mu mwijima bati hano hari umukristo, hano hari umuntu wamenye Kristo umwami n'umukiza. Ahubwo mwene data, natwe dusenge, natwe tubwira iryo banga, ako nagakiza nta kandi ni Kristo. Ariko birababaje, ubutumwa buri uyu munsi umuntu araza akavuga ubuhamya ngo ubutumwa ni Kristo. Indirimbo ziri uyu munsi ni indirimbo zivuga Imana pe, ariko twibuke ko Imana mu isi abantu bose bizera Imana. Iziye Imana se Imana ni nyinshi. N'Imana yabwiye abisere ngo nimugira izindi Imana. Imana ni nyinshi. Umuntu aririmba ukumva indirimbo, buri wese yajya umwe uwizera Imana yayishyiramo, uwizera runaka yayishyiramo, uwizera indi Imana yayishyiramo. Mbese ni indirimbo ibigamije kuvuga amarangamutima y'abantu, gukora ku marangamutima y'abantu kugira ngo bishime, za like zibe nyinshi, share zibe nyinshi. Icyo nicyo dushyize imbere. Ariko reka mbabwire, isi ikeneye ubu butumwa bwo kuvuga ngo abahanuzi bose baramuhamije, bavuga yuko umwizera wese azababarirwa ibyaha ku bw'izina rye. Uwizera Kristo umwami n'umukiza azababarirwa ibyaha ku bw'izina rye. Nta rindi zina mu isi no mu ijuru no mu isi twahawe dukwiye gukirizamo uretse izina rya Kristo. Mwene data, mushiki wanjye muri Kristo Yesu, wumvishe ubutumwa, reka ngubwire ngo inkuru y'agakiza ni Kristo. Gupfa no kuzuka gwe niyo nsinzi, niyo nkuru nziza, nibwo butumwa bwiza isi n'abayirimo bakeneye kugira ngo tubohoke, kugira ngo tukizwe, kugira ngo tubashe kubona ubugingo buhoraho.
Ndakwifuriza icyumweru cyiza, icyumweru cyo gukomeza gutekereza kuri aya magambo, uzirikana ko agakiza katava ku mirimo myiza, katava ku kwitanga, katava gusenga cyane, kaiva kuri Kristo Yesu. Icya kabiri, ntabwo gakiza karobanura, ntabwo hari abantu runaka, ari itorero runaka, ari ubwoko bw'abantu runaka kagenewe. Agakiza ni ak'isi yose, ni ak'abantu bose bakeneye kumva ubwo butumwa bwiza. Vuga Kristo, vuga ko Yesu agira neza, bwira abantu inkuru nziza ya Yesu, ibindi bishyire ku ruhande. Icya gatatu, zirikana ko ako gakiza tukabona mu kwizera Kristo umwami n'umukiza gusa. Kwizera Yesu Kristo umwami n'umukiza nibyo bituzana agakiza. Igisambo cyari kiri ku musaraba, nkuze kukivuga, abajya bumva ubutumwa bwiza bwanjye, yavuze ijambo rimwe gusa. Yabaje bati, rero umva mugenzi wanjye uri kubwira ngo niyikize natwe dukize, twe turazira ibyo twakoze. Aratuye, yemeye ko ari umunyabyaha, turazira ko turi abanyabyaha, turi bisambo. Uyu we ni umukiranutsi ahamije Yesu. Nugera mu bwami bwo mu ijuru unyibuke. Yesu ati mukanya turatugumva. Ntabwo yamubwiye ngo ugende umanze utange icyacumi, genda umanze utange ngo Isaka wawe, genda umanze ugire utereka da. Ibyo bya Isaka, si Isaka numwe watanzwe. Aburahamu agiye gutamba umwana we. Umuntu avuye ngo utange Isaka ugatanga bitanu ni Isaka. Isaka ari umwana w'ikinege. Kandi ubutumwa bw'ubuyobe abantu bagenderamo. Ngo tanga Isaka ugatanga 1000, ugatanga 5, ugatanga niyo watanga miliyoni 100. Ntabwo ari Isaka. Isaka yari umwana w'ikinege, yari umwana wa Aburahamu. Yesu watanga umwana wawe, ni Imana yatanze umwana wayo Kristo aradupfira ku musaraba. Kumwiza no kumwakira umwami n'umukiza nibyo bituzanira agakiza. Haleluya. Imana igumugisha, Imana igusobanurire neza ubutumwa waze kubwumva, ubukomero kandi ubusangiza abandi, ubabwira ko Yesu Kristo ari we nkuru nziza, niwe gakiza, niwe nsinzi yacu. Muri we nimo duhererwa amahoro. Ibibazo ufite, ibyo kunyamo byose, ntabwo ari wowe. Reka mwibutse, si wowe wa mbere, ntabwo wowe wanyuma uhuye n'ibibazo. Abatubanjije, Yesu yabwiye n'abigisha ngo niba isi yaranyanze namwe bazabanga. Nuko kwakira Yesu Kristo nabivuze ko ibibazo biragenda. Ahubwo araba ari kumwe natwe muri ibyo bibazo. Umva ibanga. Araba igisubizo cy'ibibazo, ariko araturindira mu bibazo. Amen. Niba nagusaba, nakwingingira kwakira inkuru nziza agakiza, ko Yesu ari we nsinzi yacu. Reka bare turirimba, baririmbye mu iyi minsi muri kuririmba indirimbo zo gucuruza. Reka mwibutse ngo Imana yaguhaye impanuka ngo wamamaze Kristo, isi menye Kristo. Kuririmba indirimbo zitatura, kuki ariko akanwa kuki abakwandikira indirimbo badashaka kuvuga Yesu? Niyo uvuge ngo ni Imana, uvuge ni data, ni ishobora byose, tujye guta oya. Agakiza ni Kristo. Ririmba ko Yesu agira neza, ririmba ko Yesu abatura. Shira hejuru izina ry'umwami Yesu, bwira isi ko nta wundi dukeneye ari Kristo, niwe dukeneye. Aturuvuga iryo zina rya Yesu, ko muri iryo zina abadayimoni n'imbaraga z'umwanzi ziraneshwa, muri iryo zina duhabwa agakiza. Kuki iryo zina rya Yesu tudashaka kuvuga? Mwabavuga butumwa, mwababwiriza butumwa, kuki muri kuvuga ubusa? Kuki muri kuvuga muri kurwana? Kuki muri gutukana? Ubutumwa burahari. Abahanuzi bose bahanuye bavugaga umuntu umwe, ni Kristo. Iyi Bibiliya ni inkuru y'agakiza, kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. N'uyu muntu umwe uri kuvuga ni Kristo Yesu. Niwe isi ikeneye, niwe dukeneye kugira ngo tubeho. Ntabwo dukeneye inkuru z'amagambo, imigani n'ibindi. Oya, dukeneye kubwira abantu ko Yesu ari umwami w'abami, ari ukiza. Imana yamutanze kugira ngo yikorere ibyaha byacu. Nta bindi bitambo dukeneye gutanga uretse kwizera Kristo umwami n'iki n'umukiza, ubundi tukabaga ibyaha. Mwami ndagushimye, shyirwa hejuru, reka twe ducishwe bugufi. Nsengeye mwene data, nsengeye mushiki wanjye wumvishije ubutumwa, kugira ngo ubashe kumusobanurira neza uburyo wowe Kristo ari gakiza, ari we dukeneye, maze utari wakwakira, ndatura mu izina Yesu ngo wakwakira gusobanukirwa. Reka urinde ubwoko bwawe ibirura, abantu z'ibinyoma binjiye mu ntama bakaba bari kugoreka ijambo ryawe. Urinde ubwoko bwawe abantu babashe gusobanukirwa ukuri. Reka tugire abakristo bameze nka Biberoya, bagende barebe mu ijambo ryawe, bashakashaka ngo basobanukirwe ukuri, bityo nabo babashe kubwiriza ukuri. Misiyo dusigaye nimwe gusa, niyo kubwiriza ubutumwa kwa tugahindura abantu kwa bigishwa bawe. Reka tubashishwe tuyisohoze nkuko wasutse umwuka wera kuntu mwazaho gasuka umwuka wera mu rugo rwa Korneliyo, kandi ukizeza ko abantu bazakwizera bazahabwa umwuka wera, akaba utwigisha, akaba utwemeza ibyaha. Reka umwuka wera akore imirimo n'ibitangaza muri twe. Urakoze rero kuturinze muri corona, urakoze ko uhagaze ku itorero ryawe, nubwo Satani arirwanya, ariko ijambo ryo ngo ryubatse ku rutare, urwo rutare wo Kristo, n'amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza. Ntabwo corona rizanyeganya itorero, ahubwo reka bakwizera. Iki kibi igihe cyo guhamya, igihe cyo kugaragaza ko data mwiza twakumenye, imbuto zacu zigaragare, urumuri rwacu rumurike kuko uri muri twebwe. Urakoze, icyubahiro kibi cyawe n'iteka ryose. Amen.
Imana ibahe umugisha, icyumweru cyiza, kandi twamamaze ko Yesu Kristo ari we nkuru nziza y'agakiza isi ikeneye kugira ngo tubashe kubohoka tubone ubugingo buhoraho. Imana ibahe umugisha.